Nikaribu kandi kuri channel nishimiye kubagira uyu munsi ntago usanzwe kuko ni umunsi navutseho, ni umunsi w'isabukuru yanjye, ndanezerewe cyane, ndishimye, nshima Imana cyane kuba mfite mwebwe mundeba aka kanya, kuba famili yanjye aho muri aho hose muri kundeba, ndabashimiye cyane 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 mbivanye ku mutima, kandi nizera yuko nawe aho muri hose muguwe neza. Uyu munsi rero nifuje kugira ngo mbabwire story ngufiya cyane y'umuntu w'inshuti yanjye yavutse ari ikimuga, avuka atabasha kugenda neza, agendera mu gare ririya basukuma. So buri munsi iyo tuhuye cyangwa se iyo nagiye kumusura, akenshi arambwira ati ntago niyumva yuko ndi mwiza, ntago niyumva yuko hari umuntu wandeba nkumva ko munyuze, nanjye akifuza yuko nshobora kubana nawe. Ayo magambo akambabaza umutima cyane iyo kenshi abisubiriyemo, ariko nkagumya mubwira nti uw'agaciro, nubwo umeze uko nguko, kuba ugihumeka umwuka w'abazima, kuba ukivuga, kuba ufata iryo gare ugasunika ukajya hanze ukareba akazuba, nibyo gushima Imana cyane. Kandi ndabizi ko abantu iyo turebye uko abandi baremwe, akenshi tubivuga uko tubyumva, akenshi tubikritika uko tubibona, ariko burya imbere y'Imana iba yarakuremye, ibizi impamvu ki uri kuri iyi si, ibizi misiyo yihe yatumye uba kuri iyi si. Nkagumya mubwira nti it's okay, one day uwo muntu azaboneka on the right time, gusa ni ukuba wihanganye, icyo gihe kizagera kandi uzabona yuko Imana izakuvana mu bwiza igushyira ahandi hakomeye cyane, mu bundi bwiza uri hejuru cyane. Ibi rero byatumye ntekereza nti ese iyo uri umuntu ukabona ubyuka mu gitondo ufite chance undi muntu adafite kuri iyi si, ukabyuka ukabona ubonye umuntu mu nzu urambwira uti wiriwe, ndetse waramutse, ukabona urabyutse ugiye ku ishuri, ugiye ku kazi, urabyutse nta kazi unafite, mbese ugiye ubonye n'akanya ko kugira ngo ujye kugashaka. Ariko hakaba hari n'abandi bantu bariho mu by'ukuri badashobora no kuvuga, badashobora no guhaguruka, badashobora no kugira n'icyo bakora mu buzima bwabo, kubera ahita barimo uburwayi se cyangwa se ibindi bintu byinshi baba bari gucamo bituma batabona iyo opportunity nk'iyo ufite. Mu by'ukuri bituma ntekereza cyane yuko uko waba uriko kose, umunsi uwo ari wo wose waba uriho, ni byiza kwicara tugashima Imana cyane, haba mu byiza cyangwa se haba mu bibi, ugaca bugufi ukabwira uti Mana urakoze cyane kuri uyu munsi wongeye kumpa mu buzima bwanjye, urakoze cyane kuri uyu munsi mbonye ndi guhumeka, urakoze kuba umvanye mu nzu nkaba ngeze hanze, nkaba ngenda n'amaguru yanjye, kuko hari abantu benshi badafite n'ayo maguru babyifuza nk'uko nawe ubyifuza, hari abantu benshi baryamye ku buriri batabasha no kwegura umutwe, bakaguma umwaka umwe, imyaka ibiri, imyaka itatu, ariko wowe ufite ayo mahirwe yo gutera intambwe ukagera naho hanze, ugahura n'uwo muyaga mwiza, ukabona n'abo bantu. So ni byiza gushima uko waba uri ko kose, ugashima Imana ntako bisa muri makeya. So ngewe kuri uyu munsi wanjye rero ndashima Imana cyane kuri mwese uko muri aho ngaho, kuba muri mu buzima bwanjye, kuba dukominikana namwe, kuba duhana ibitekerezo tukabyungurana. Ibyo byose rero mbishimira Imana cyane kuko muranyubaka cyane. Mu by'ukuri sinzi uko nabivuga, sinzi uko nabisobanura. So thank you so much. Kandi ya mundirimbire happy birthday aho mwaba muherereye hose, ndaza kubyumva mu mutima wanjye kuko turi kumwe cyane. Alright, so mugire umunsi mwiza, ntiwibagirwe gushima Imana ku byo waba ufite byose, ku bantu bari iruhande rwawe, ku bintu waba utunze,
kuko hari abantu benshi badafite ayo mahirwe yo kuba babifite, cyangwa se hari abantu benshi bafite ayo mahirwe ariko kubera ko umubiri utabikunze ntago babashije gukora nk'ibyo uba uri gukora nawe. Alright, so mugire umunsi mwiza rero. Yari video y'umunsi w'amavuko yanjye. Ntago mfite ibintu byinshi byo kuvuga uyu munsi, uretse kuba nishimye mu kanya ndaza gusohokana n'umuryango wanjye, tugiye kurya lunch, tugiye gufata dinner hamwe. So nizere yuko namwe muragira ibihe byiza aho muri hose. Imana ibarinde, naho ubutaha video ziri kuza ari nyinshi cyane. Niba utari wa subscribinga, uyu ni wo munsi, bikore kano kanya kuri anniversaire yanjye. Ubimbwira aho hasi muri comment ko wabikoze, biranshimisha cyane. Naho ubutaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.